Banze kuhatanga, azana umuyobozi hano. CM यहाँ पे आने वाले हैं आपके इस Minisitiri azaza kuwa gatanu. पूजा करने के लिए। Arashaka ko banyura muri iyi tunnel. Iyi tunnel iri hano bagomba kuyifungura. ये हुआ और तब तक बारिशें शुरू हो Nimuramuka mukererewe gufungura ino nzira mu munsi umwe, minisitiri ari burakare. आप ही पहुंचने नहीं दूंगा। Ntabwo ndi butume bano baturage batubangamira. नहीं चाहिए। Ntabwo twakwihanganira gukerererwa, uranyumva? Kereti ni injeniyeri. Kereti, ndabyumva rwose, ni inshingano zanjye. Kereti arabyemera, kandi aho hantu ashaka kubaka inzira Kereti ari buyinyuze yasezeranije minisitiri, abasangwa butaka baho ntibashaka kuhatanga. लेकिन आदिवासी Uramusezeranije. कौन आदिवासी? Buno bwoko butuye hano, buhe bwoko se? नक्सल है। Bara ni abigometse. सबको जल्दी पता चल जाएगी। Abantu bose vuba baraza kubimenya ko bano baturage bigometse. Uwo ni Kereta, atangiye kugambana yita abasangwa butaka bano ngo ni abigometse. Bidatinze tuvuye hariya kuri Kereti, murakaza neza kuri televiziyo ya BTN ntako nino. होने वाली civilian casualties के लिए CIPD को जिम्मेदार ठहराना चाहिए या नहीं? Hano ari kuganira ati hari abaturage bashaka kwimurwa mu ishyamba, ariko reka tuganire na porofeseri muri universite. What's your take on this? Ese porofeseri, urabyumva gute? उग्रवादियों को हटाने Muri kubwira ubwoko bw'abantu batishoboye ngo bimuke mu ngo zabo. उनके घर से बेघर कर रहे हैं। Iyo operasiyo murimo yo kwimura abantu ntabwo ariyo. से बिल्कुल cut off है उन्हें। None se urashaka kuvuga ko abo baturage badakwiye kwimurwa, leta ikabashyira ahantu hanyaho bakubakirwa amajyambere? Rich resource वाले land से हटाना कौन? Abo baturage mubakura ku butaka, munsi y'ubutaka harimo ये just bidding. amabuye y'agaciro. अगर यहाँ किसी की तरक्की हो रही Ese ko muhabimura ayo mabuye mukayagumana, bo bungukira he? है, companies को हो रही है जो Reba nk'iriya kampani ya Kereta ishaka kwimura abaturage. आप जैसे लोगों को अपने पैसे के दम पर Mubanze muganire n'abantu. Left wing scum. Katurori, reka twumve igisubizo cy'intwari. By Commander Tyagi, Bath Squad से। Reka tuganire n'uwitwa Tiyagi ukuriye Base Squad. आप Indian CIPD की integrity पर Ese muri kubaza ku ndangagaciro z'abasirikare b'Ubuhinde? Something, Professor. Reka ngire icyo mbabwira, profesa. देश को जरूरत Iyo igihugu kidukeneye nk'abasirikare, पड़े, हम लड़े। turwanira ubuzima bw'abaturage. Bhagat Singh, Subhash Chandra Bose के साथ कंधे से कंधा मिलाकर Abantu nkatwe ba Pande, Magat Singh, हुए हथियार हम उठाते हैं। tujya ku rugamba tutitaye ku buzima bwacu. चैन। Ariko abantu nkamwe mwize ngo mufite ubwenge, murara musinzira iyo turi kubarindira, nimwe muza mukatuvuguruza nk'abasirikare. Any harm comes to the people or to this nation. Twanatanga n'ubuzima bwacu kugira ngo hatagira umuturage ubabara. मैं आपसे एक सवाल कर Uyu mwafande baramukunda hano, ni abasirikare bari kumureba. Country से हमारे इस government से इतनी Nimba utangiye kumva ko igihugu cyawe na guverinoma bikubangamiye, का दिया था, then why didn't you get the back to Pakistan? kuki utasubira nawe gutura aho ngaho wari utuye mbere, ukaba waravuye ukaza gutura mu mujyi? Yabaye umusirimu, ntabwo ashaka ko bimura abaturage ngo bazamure icyo giturage. भाई, अब हमें आजादी दिलाने का credit भी Uyu mugore musigaye mumukunda ku buryo n'intambara yo kubohora igihugu muzayimwitirira. Ibaze ariko. Super. होता है हमारे कमाल के अफसर है त्यागी नहीं। Uyu mwofisiye Tiyagi ntabwo asanzwe. एक दिन मैं इनके जैसा बनूंगा। Njya nifuza kuzaba nk'uriya mwafande. Aba ni abandi basirikare baba bareba undi mwafande bakavuga ati icyampa nkaba nkawe. Nka kuriya nyine abasobanuzi bose baba bavuga ati icyampa nkaba nk'umusobanuzi Roki. Ni ibintu bisanzwe mu kazi kose, ntabwo ari ibintu bya danger. जैसे लोग आप जैसों के हक के लिए लड़ते हैं, वो हक जो आपको खुली छूट देता है। Ubushobozi muba mwarahawe n'umutekano tubarindira nibwo bushobozi mwifashisha mukagaruka muvuga ngo dukora amakosa. हमारी duty है। Izi ni inshingano zacu kurinda igihugu. Nimba abaturage banze kwimurwa ahantu kandi amajyambere agomba kuhagera, bagomba ngo kuhabimura bakahashyira amajyambere. Keretinga arashaka kuhanyuza umuhanda, yahaye minisitiri umunsi umwe kuba abo baturage yamaze kubimura. Yeah. Arabimura ate rero? Katorori gusa. Uno mwafandi uri hakuno nakomeje kureba mu kinyamakuru, akabona akana agasa nk'uwibuka. Hari akana akomeza kureba akibuka umunsi yari afite imbunda kari imbere. Fake news. Ayo ni amakuru ya fake, wiyasoma. सुनो ए, Mva. Sameer निवास में जो कुछ भी हुआ, उसके बारे में तू मुझसे कभी भी बात कर सकता है। I hope you do know that. Sir. Hakuri na fandi. New recruit. Banyita Diri Haki, ndi mushyashya mu ikipe yanyu. Ni umusirikare wunduje. Welcome to the Baaz Squad. Urakaza neza muri Baaz Squad. इनसे मिलो, ये हैं deputy commandant Ahluwalia. Banyita Hirwariya. Hello. Muraho madamu. थोपड़ा नहीं, आंखों में देख के बात कर। Jya umvugisha undeba mu maso, ntabwo ndi mama wawe wa musirikare we. Mwafande wundi uri hano. Sir. Nyakubahwa. आप मेरे hero है। Afande, uri intwari yanjye, ndakwemera pe. Hey. देर से articles collect कर रहा हूँ। Inkuru bagiye bakwandikaho mu binyamakuru rwose naragendaga nkazica nkazishyira hamwe nkasomaho inkuru zikuvugaho. कि मैं भी आप जैसा Intego yanjye nifuzaga ni ukuzaba nkawe. Ni umwana uje mu kazi vuba. Abasobanuzi bose bazavuga ati cyama nkaba nka Rocky. का आर्टिकल भी। Biragoye ariko nyine wowe byibura mwagerageza katorore. स्थानीय जाबाज। Ari kureba hano inkuru bagiye bamuvugaho. ये बाकी रह गया था। बचपन से उसे समझाता आ रहा हूँ। Uyu mwana arabimusobanuriye. है ना और सीधा ऊपर जाता। Abifuza kuba intwari birangira bapfuye bakajya mu ijuru. यही हूँ। Njye se ko ndi intwari nkaba ngihari ndabizi. बात करके संभालूं। Ahubwo se uzamara igihe kingana iki byibaze? Nadir. Uwo mwana uje mu gisirikare ni mubyara wanjye. हाँ, इसे सिखाना। Ndi musirikare kigoryi uyu ni mubyara we uje ni MD. पढ़ाने लगा। We uri kugerageza kunezeza afande ku munsi wa mbere. बार में जो लिखा होता है ना Ibintu byose usomye mu binyamakuru वो सब कुछ सच नहीं होता। Ntabwo ibyo ubonye mu binyamakuru byose biba ari ukuri. Nimba basoma bavuga ngo uyu mugabo ni intwari ntabwo buri gihe biba ari byo. Katorore. Don't go down this road, Sirohi. It leads to a dark place. Sirohi wijya kuri iyi nzira ntaho ikujyana. के लिए country की safety के लिए कई बार Kubw'ikipe yawe no kubw'umutekano yaje kureba wa mwafande yemera yego madamu. वालों का तो काम ही है अनाप शनाप लिखना। Aka ni akazi k'abanyamakuru kwandika ibintu nk'ibi. This is-